Imana inyeretse ko iguhaye visa. Fasha duhe Imana icyubahiro. Iguhaye visa, uragiye Canada. Imana iguhe. Ariko Umwuka w'Imana arambwiye ngo ushake 300,000 kugira ngo iyo visa isohoke. Pastor, ndabiguhaye, nguhaye n'inka n'ikimenyimenyi rwose. None se pastor, kuri gukuraho bed cover? Buri hariya si wambwiye ko ukeneye yuko umugabo aboneka? None? Si ukeneye kuzura Umwuka Wera? Yego. Ngwino nkuzuze Umwuka Wera. Iki ni igitanda cy'umugisha. Wikireba gutya, aha niho Umwuka Wera ari bumanukire akakuzamo. Yamara kukuzamo akagera ku mugabo, yamara kugera ku mugabo akavuga ngo: "Debora, ni wowe nari narasengeye ibyumweru 2." Uraba wakira umugisha wo kwakira umugabo. None se pastor, Yego, koko Deborah. umugabo namubonye? Pastor Bernard, iyo maze guharura inzira, icyumweru kimwe nagukoreye deliverance, umugabo. Umugabo? Itegure wakira umugabo wese. Umugabo. Muraho neza abakristo bavandimwe? Muraho neza. Amakuru yanyu? Ni meza. Turashima Imana. Nishimiye gutarana namwe hano. Imana ishimwe, ni ukuri natwe turakwishimiye. Ubundi gushaka umuntu rero mu mwuka atugezeho akaririmbo kamwe ko guhimbaza Imana, ubundi kugira twinjirane mu mavuta twese neza. Ndamoro, wagerageza? Reka twifate neza, ubundi tuzamure agakorasi kandi ibintu biragenda neza. Oya, iyi Nzahagarara ku munara wanjye, maze nindire numva icyambwira. Nzahagarara ku munara wanjye, maze nindire numva icyambwira. Oh, nzahagarara ku munara wawe Mana, maze nindire numva icyambwira. Nzahagarara ku munara wanjye, maze nindire numva icyambwira. Oh, nzahagarara ku munara wawe, maze nindire numva icyambwira. Maze nindire numva icyambwira. Haleluya, haleluya. Ku munara wawe, maze nindire numva icyambwira. Ku munara wawe, maze nindire numva icyambwira. Oh, maze ndindire. Oh, haleluya, haleluya. Maze nindire numva icyambwira. Oh, maze ndindire numva icyambwira. Maze nindire numva icyambwira. Oh, maze ndindire numva icyambwira. Maze nindire numva icyambwira. Oh, nzahagarara ku munara wawe, maze ndindire numva icyambwira. Haleluya, haleluya. Maze nindire numva icyambwira. Nzahagarara ku munara wawe, maze ndindire numva icyambwira we. Nzahagarara ku munara wawe, maze nindire numva icyambwira. Oh, maze ndindire numva icyambwira. Maze nindire numva icyambwira. Oh, maze ndindire numva icyambwira. Maze nindire numva icyambwira. Haleluya, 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 haleluya. Ariko ndahimbaza Imana wowe, ko udahimbaza Imana ariko? Umwuka we yarambwiye ngo mugumize muhange amaso mu kero, uwizeye Imana ntarambirwe cyane arahaha akaronka. Ngo duhagarare ku munara. Muhagarare ku munara nk'uko babiri umuhanzi yabiririmbye, maze murindire mwumve icyo atubwira. Haleluya, ariko. Amen, amen. Ah. Oh my God. Tembera, tembera. Haleluya. Ni ukuri iyo Buri muntu wese nafata akanya ashima Imana mu mutima wiwe, anategura ibyifuzo yazanye hano muri urusengero rwacu. Hari Imana. Rero mugiye kureka nkubwize ukuri. Ha. Njyewe mfite ikibazo kinkomereye cyane gitumye nza no gusenga. Tubwire. Ni ukuri pe, maze imyaka igera nko muri 30 nta mugabo ndabona. Icyo kirasubizwa pasiteri. Icyo kirasubizwa, humura. Humura, pasiteri araje. Nta wundi ufite icyifuzo, mukomeze mushyire hafi pasiteri. Mu gihe tuburindi yagiye mu masengesho y'iminsi 15, twari turi kumwe nanjye, ariko yanyohereje ngo mbanze ndebe Njyewe mfite icyifuzo pe. Tubwire imbere y'Imana. Maze imyaka myinshi mbana n'umugabo pe, dukundana, ariko nta rubyaro. Aha, icyo ngicyo nacyo pasiteri, ibyo byose mu byo ibyo byose birasubizwa muri icyo kibazo. Tubwire. Maze n'umwaka bampanuriye kuzabona viza, ariko ntabwo irambwira. Oh, haleluya, icyo ngicyo nacyo kiri mu bisubizwa Mana. Pasiteri wacu. Ibyo byose pasiteri arumva. Twari turi mu masengesho ategura ibyo bisubizo byose bigomba gusubizwa imbere y'Imana byose. Asize amavuta. Wari twarasengeye ko urusengero rugomba kwaguka, rero Imana ndabona nabyo twakomeje kwaguka. Dukomeje gushimira abantu bakomeje Imana, bakomeje kongera intama zawe. Tukweretse ibibazo byose biriya pasiteri agiye gusengera mu kanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana, ibibazo byose pasiteri, Mana yanjye, amavuta arimo ya Mana. Baza mu nzu yawe Mana ngo dusubizwe. Oh, haleluya. Kandi n'abasenze Imana ngo bakorwe n'isoni. Ah, icyo kirasubizwa, icyo kirasubizwa. Bakobwa mukomere mwihangane. Uwazanye icyifuzo wese arasubizwa mu izina rya Yesu. Imana yacu byanyu byose muhumure, birasubizwa. Imana yacu irashoboye. Muvuge ngo haleluya, ariko haleluya, muvuge ngo haleluya, haleluya abakristo, haleluya. Pasiteri wacu rero agiye kugera aha ngaha, ageze hafi aha, avuye mu masengesho y'iminsi 15, ari mu mwuka, ari mu mavuta, ari mu mukoro mashimesha kwakira pasiteri wacu. Ikaze pasiteri wacu, ikaze pasiteri wakira abakristu bacu bumva ibibazo bafite. Haleluya, haleluya. Imana dusenga irakomeye, Imana itabura guseruka, Imana yumva amasengesho, iyo Mana dusenga irakomeye. Iyo Mana irakomeye. Iyo Mana dusenga irakomeye. Imana yewe. Imana itabura guseruka. Imana yumva. Imana yumva amasengesho, iyo Mana dusenga Iyo Mana irakomeye. dusenga irakomeye. Imana dusenga irakomeye. Itabura. Imana itabura guseruka. Imana Imana yumva amasengesho. Iyo Mana. Iyo Mana dusenga Iyo irakomeye. Mana dusenga irakomeye. Imana dusenga irakomeye. Imana itabura. Imana itabura guseruka. Imana yumva amasengesho. Imana yumva amasengesho. Haleluya, haleluya. Dusenga irakomeye. Iyo Mana, iyo Mana. Iyo Mana dusenga irakomeye. Imana itabura guseruka. Imana yumva amasengesho. Iyo Mana dusenga irakomeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Aranezerewe kubana nawe. Ni umunsi udasanzwe, ni umunsi w'umugisha, ni umunsi w'amavuta, ni umunsi wo gusubizwa, ni umunsi wo guhembuka. Ibibazo byose mwazanye imbere y'Imana, nta muntu n'umwe uri bucyure ibibazo, mwese muracyura ibisubizo mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibibazo mwazanye muri bwongere kubitahana, ntabwo agahinda mumaranye iminsi muri bwongere kubitahana, amarira mumaranye iminsi muri bwongere kuyacura. Twese tuvuge ngo amen, tuvuge ngo amen. Munsi ni umuri maze iminsi mu masengesho y'iminsi 15, nari ndimo ndasenga senga ninginga Imana, mbwira Imana ngo Mana unyereke ibibazo by'itorero shumye. Amen. Haleluya. Amen. Ariko reka tureke kuja mu mavuta cyane, tubanze twegereze Imana ho gatoya. Nukuri. Turagushimiye Mana uhoraho. Uhabwe icyubahiro. Imana y'urukundo, Imana imera neza. Reka ijambo ryawe, imitima y'abantu bose isaraye, reka yongere ivomererwe n'ijambo ryawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Tuvuge ngo amen. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana gatoya, akanya gatoya. Reka tuganire kuri Yesaya 50 umurongo wa 7. Twese twakire Bibiliya zacu, ducunguze uburyo umwete. Yesaya 50 umurongo wa 7. Yesaya 50 umurongo wa 7 ni umurongo umwe gusa dusoma. Haranditse ngo kuko Umwami Imana izanabara. Oh my God. Nicyo gituma nicyo gitumye nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko nazakorwa n'isoni. Haleluya. Tuzakorwa n'isoni abizeye, ntabwo tuzakorwa n'isoni. Yego yego ko ndumva Imana hari ikintu iri kumburira mw'iri jambo, ko ndumva mwema Imana atangiye kumanuka. Ayiwe, nta muntu wizera Imana uzigera akorwa n'isoni, nta muntu wizera Imana uzigera asabiriza, nta muntu wizera Imana uzigera abura urubyaro, nta muntu wizera Imana uzabura akazi. Kamanure mu izina rya Yesu. Kamanure uko negetswe. Pastor kuru lakini fasidari mimi ayiwe. Imana umva ukuntu mbwiye, mwumvishe Imana imbwira yuko iguhaye visa. Fasha duhe Imana icyubahiro. Iguhaye visa. Uragiye Canada. Ariko umwuka w'Imana arambwiye ngo ushake 300,000 kugira ngo iyo visa isohoke. Ndabiguhaye, nguhaye n'inka n'ikimenyimenyi rwose. Ayiwe. Haleluya. Kankomeze mama. Hano nuko umwuka wera ari kuregeka. Uyu mukobwa mureba ni umukobwa wuje ubwiza, afite uburanga, arasa neza kandi afite igikundiro. Ariko Satani yamusize amabyi, yamusize icyangiro gituma atabona umugabo. Ubwo nari ndi gusenga numvisha marayika ambwira ngo mubwire ngo icyifuzo yazanye imbere y'Imana cyo guhabwa umugabo, akira umugabo, akira umugabo. Pastor Bernard ndabihanuye, akira umugabo, akira umugabo. Ariko hari ikintu kimwe nshaka kukubwira. Bakwanduje kenshi, bakuroze kenshi, baguteze kenshi. Birasabwa yuko uza ku itorero ukasanga kuri biro, nkagukorera deliverance, nkagukura iyo micafu yose. Akomeze Manu. Uyu mugabo yitwa Peter. Nibyo? Nibyo. Imana yambwiye ngo witwa Peter. Wambwiye ngo witwa Peter. Ariko uri umushomeri, ushomereye igihe kirekire, wabuze amafaranga, abantu barakwitiranya, abantu bagufataho ijambo. Ariko Imana irambwiye ngo iguhaye akazi. Igihe ujyana imihanda ngo kirahagije, bityo ngo Imana iguhaye akazi. Kandi Imana ikiguha akazi, ukwezi kwa mbere uzaza n'umushahara wakira umushumba. Kamanure uyu mubyeyi nahaguruka imbere yawe. Umubyeyi akamuhagurutse. Reka Imana yacu irakiza, Imana yacu irumva. Ni ukuri. Tuvuge amen. Tuvuge amen. Mwese muzamure ibiganza kuri uyu mubyeyi. Muvuge ngo Imana imukize agahinda. Muvuge ngo Imana imukize agahinda. Muvuge ngo Imana imutabara. Muvuge ngo Imana imutabara. Muvuge ngo Imana imutabara. Uyu mubyeyi afite agahinda kenshi. Murabona ukuntu asa neza, murabona ukuntu abyibushye, murabona ukuntu ari umusirimu, ariko yabuze urubyaro. Ndakubeshye, mumaze imyaka 15. Ndabeshya, ndabeshya. Imana yasanze irambwira ngo maze imyaka 15 nta rubyaro, nta mwana, habe n'uwigeze avamo. Ndabeshya, ndabeshya. Mbere yuko manu uko nategetswe, uraza ku itorero hariya kuri biro gatoya, wakire deliverance y'umukozi w'Imana, umutangi wasizwe amavuta. Pastor Bernard amukozeho ikiganza. Pastor Bernard akoze ikiganza ku nda itabyara ibyara. Bonye Imana imbwira yuko iguhaye imanga, umukobwa n'umuhungu. Haleluya. Akira igitanda. Haleluya. Iyi modoka ndayiguha. Urakoze cyane. Mubyeyi ni ukuri rwose. Amen. Haleluya. Mwese kuzura umwuka wera, turaza kuzura mu kanya. Uriya musore mbonye Imana iguhereza perimi. Haleluya. Imana iguhaye perimi. Ariko uzana ituro mu nzu y'Imana. Baba data we, vuba vuba. Reka nakire ntwari. Dutange ituro ry'ishimwe ku bitangaza Imana idukorera. Oh, haleluya, haleluya. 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 Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Umuriro watse. Abantu mwese Imana yavuze ibitangaza. Mutange amafaranga, mutange 10, mutange amaturo, munezeze Imana mu izina rya Yesu. Haleluya. Oh, Imana. Haleluya. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. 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 Imana ibaha umugisha kandi isubiza aho mukuye mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Amen. Haleluya. Haleluya. Karibu. None se pastor, biro iba mu cyumba? Yeah. Ofisi yanjye ni hano mu cyumba iri. Hakabamo n'uburiri? Yego, byose birumvikana. Hariya ureba ntabwo ari uburiri busanzwe. Harimo umwuka wera w'Imana, niwo hantu nkorera deliverance. Kandi ubyibuke ukeneye umugabo. Kuba ukeneye umugabo rero nuko wemerera Pastor Bernard nkaharura amayira kugira ngo urebe ko wabona umugabo. Nose nyine nta kundi nabigenza. Nose nyine ubwo niba ariho umwuka wera uburi nyine ubwo nta kundi tugenda se nabigenza ute? Karibu. Kugira ngo mfashwe nyine. Karibu mu cyumba cy'umushumba wuzura umwuka wera, niteguye kukuzuza umwuka wera. Nta kundi nyine nabyemeye. Karibu. Kuri ko ndi bugusiga inyuma se. Oya wisange. Karibu, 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 karibu. Deborah, Karame. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Umeze neza? Meze neza. Ha, Bibiliya, Bibiliya. Uko nivuga. Iravuga ngo mukomange muzakingurirwa. Oh, mushake muzabona. Amen. Ngo kandi nimwambaza izina ryanjye yes. Muzabitaba. Oh. Urumva ushaka kuzura umwuka wera? Yesu Kristo yawumaye koko. Pastor Bernard ndakuzuza umwuka wera mu izina. Oh, Mana we wumva. Vuga ngo amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Kuzura uyu mwuka wera birasaba yuko witanga. Kwitanga. Shaka kuguharurira inzira. Abagabo baze, abasore baze babyigane. None se pastor, kuri gukuraho bed cover. Buri hariya, si wambwiye ko ukeneye yuko umugabo aboneka? Si ukeneye kuzura umwuka wera? Yego. Ngwino nkuzuza umwuka wera. Iki ni igitanda cy'umugisha ukireba gutya. Aha niho umwuka wera ari bumanukire akakuzamo. Yamara kukuzamo Akagera ku mugabo, yamara kugera ku mugabo akavuga ngo Debora, ni wowe nari narasengeye ibyumweru 2, urabakira umugisha wo kwakira umugabo. None se nyine ko ari umwuka w'Imana nyine wabivuze. Karibu. Najyayo. Karibu, karibu. Umugabo pe ndamukene. Karibu, karibu, karibu. Amin. Yesu ashimwe. Ahimbaze. Yesu ashimwe. Ahimbaze. Haleluya. Amin. Amin. Haleluya. Amin. None se umwuka wari uri he? Humura ariko, humura, wigira ikibazo. N'umwuka wari. None se pastor? Yego Debora. Koko umugabo namubonye. Pastor Bernard. Iyo maze guharura inzira icyumweru kimwe nagukoreye deliverance. Umugabo. Umugabo? Itegure wakira umugabo. Umugabo?